byandenze. Oh, this means a lot to me. Byanshimishije cyane. Nk'umuryango best family forever. Ndabakunda, much love. Kaze murakoze ku mikazi. Warumaze igihe kingana iki utagera mu Rwanda? Ya ni imyaka ibiri. Imyaka ibiri. Mu myaka ibiri ubu ngubu uzaniye iki abakunzi bawe bari mu Rwanda? Ya urukundo n'urukumbuzi. Ya. Ubyakiriye ute kuba hano hari abantu ubona hari abantu benshi baje kukwakira bagufitiye urukundo ubona yuko rudasanzwe? Ya, actually byandenze nanjye. It means a lot to me. Birasobanura byinshi kuri njyewe, byanshimishije. Ya, ni byiza kadasohoka actually. Iri tsinda ryaje kukwakira twabonye ryitwa Best Family, ni itsinda ryashinzwe ryari, rimaze igihe kingana iki? Rino tsinda ryashinzwe 2016. Ya, ryashinzwe rigamije kujya dukora ibikorwa byinshi bitandukanye. So nibwo muri urwego niyo mpamvu ryashinzwe 2016. Ugereranyije ririmo nk'abantu? Ni nk'abantu 25. Nk'abantu 25. Hari abantu benshi bakunda kwibaza ngo Eric Semuhungu azwi kuki, cyangwa se ni igiki gituma avugwa cyane, ni iyihe mpamvu? I'm a public figure. Ndi umuntu uzwi cyane kuri mbuga nkoranyambaga. Nigisha guteka. I'm chef too. I'm a comedian. Ndi umukomedi w'umunyarwenya. Nkunda gukora indirimbo z'amachallenge, urugero cyane n'abakarimba indirimbo nkaba nayisubiramo. So nkakora ibintu byinshi bisekeje, niyo mpamvu bituma bamenyekana cyane. I'm a funny person. Ndasekeje kubeza. None ubu ngubu uje mu Rwanda, ni ibihe bikorwa bikuzanye? Ibikorwa binzanye harimo kuza gusura umuryango wanjye. Of course imyaka ibiri yari myinshi. Niyo mpamvu muri urwego natekereje kuza kwifatanya nabo mu minsi mikuru y'ubunani na Noheli. Mu kwifatanya nabo ariko twabonye hari afishi yasohotse bivugwa yuko hari igitaramo wateguwe. Icyo gitaramo kigamijwe iki? Kizabera hehe? Ese icyo gitaramo ibizakorerwamo ni ibiki? Icyo gitaramo ni meet and greet. Of course urumva umuntu uri public figure ni umuntu uzwi cyane. So ni mu rwego abantu benshi bansaba ko twahura tugasuhuzanya. So ni mu rwego nyine tuzahura tugasuhuzanya, tukabyina, tukishima, tugasangira. Ya, nuko nyuma y'icyo gitaramo muzaba mwariye, mwanasangiye. Biravugwa yuko hari ibindi bikorwa wateguye nk'ibyo gufasha. Ese ibyo byo wabiteguye wabitekereje ute? Ese ibyo bikorwa byo bizabera hehe? Abo muzafasha mwa mwarababonye muzabafashisha iki? Hari ibintu bifatika mufite muzabasha kubaha? Oh yeah, that's a good question. Ikibazo kizubajije. Yeah, nka Best Family Forever twaricaye turapanga, bapangana tuzaguma kujya gusura. Of course ntabwo nabaga mu Rwanda ngo ndavuga ngo ni hano tusurane hariya. So baricaye barahitamo baravuga ati ushobora mushobora gusura Kimisagara. Of course aho turi kuvuka tukajya wenda na Nyamirambo. So muri ibyo bintu tuzabafashisha, of course ibikoresho by'ibanze bikenerwa, byibanze. Urabona ko hariho n'abakene, of course bataba bafite nka mituweli. Twatekereje mu rwego ko twakwishyura nk'abaturage badafite mituweli. So yeah. Dusoza, uramara igihe kingana iki hano? Ya, ndahari, ndacyahari, nzamara igihe kinini. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Thank you.
guys. I'm so tired.